Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Umunsi umwe Yesu yasengeraga ahiherereye ari kumwe n'abigishwa be, maze arababaza ati, rubanda bavuga ko ndi nde? Baramusubiza bati, bamwe bavuga kuri Yohani Batista, abandi kuri Eliya, naho abandi ngo umwe mu bahanuzi ba kera wazutse. Yongera kubabaza ati, mwebwe se muvuga ko ndi nde? Petero aramusubiza aturi Kristo w'Imana. Nyamara we abihanangiriza kutagira uwo babibwira. Yungamo avuga ko umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane, agacibwa n'abakuru b'umuryango n'abatware b'abahereza bitambo n'abigisha amategeko, akicwa kandi akazazuka ku munsi wa gatatu. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Koko ubanza Imana yacu itangaje. Hari umuhanzi wahaye Kiliziya indirimbo ikunze gukoreshwa mu masengesho aherekeza amasaha y'umunsi. Iyo ndirimbo ikibaza ku Mana nyine, Imana iyarishyo. Yitwa Yohani Petero Servel. Ati, qui donc est Dieu? Hari aho agera rero akagira ati, qui donc est Dieu qu'on peut si fort blesser en blessant l'homme? Ese Imana niyihe cyangwa ni iki ku buryo dushobora noneho no kuyikomeretsa igihe dukomerekeje umuntu? Iyo Mana ni bwoko ki? Imana yacu koko iratangaje. Iyo Mana muri Nyagasani Yesu Kristo, noneho ntabwo ari cya kibazo ngo iyo Mana niyihe, ahubwo nayo ubwayo ihinduka ikibazo, aho kugira ngo tuyumve nk'aho ari ikintu kihame. Abantu bavuga ko ndi nde? Barakomeza basa naho bakumubwira ibimeze nk'ubushakashatsi, noneho babaza ikibazo gikomeye cyane kuri mwebwe se, cyangwa mwebwe muvuga ko ndi nde? Ndi nde kuri wowe? Ndi nde kuri mwebwe? Ubanza Petero yaraketse ko asubije neza, ariko tuzi neza ko nyuma gato yahise abizambya, kuko Yesu Kristo nyuma y'uko yumva icyo gisubizo cya Petero ngo yunzemo avuga ko umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane na bya bindi byose bikurikiraho, ibyo Petero ntabikozwa, niho bizambiriza nyine. Iyo Mana imeze ityo, ishobora noneho no gusuzugurwa. Iyo Mana igera ku musaraba, tuzi uko Yesu Kristo yavutse, aho yavukiye no kuri uwo musaraba, ubwo iyo Mana ni bwoko ki? Igisubizo rero n'ubundi tubibwirwa kenshi, tubizirikana kenshi, ntabwo kiva mu bitabo, ahubwo ni umubano tugomba kugirana n'iyo Mana, tugomba kugirana n'uwo Kristo, kandi bikaba ibintu bimeze nk'urugendo dukorana na Kristo kugira ngo tumumenye kurushaho. Nabivugaga nti, Petero wibwiraga ko yanasubije cyangwa yasubije neza, ako kanya birazamba,
ariko nta nubwo bizambira aho ngaho gusa kuko na cyagiye noneho cya musaraba Yesu yavugaga muri ako kanya birangira ari kwihakana Kristo. Yarabonye ibitangaza Yesu yakoze, yabonye azura n'uwapfuye amaze iminsi ngahe mu mva, yamutumye kujya gushaka amafaranga yo gusora, aragenda yakura mu ifi, yabonye atubura imigati bari bafite ingahe n'udufite ungahe, abona abagaburiye abantu bose, ariko ntibyambujije no kuvuga ati banza biramukomerana. Ndetse na Yesu Kristo wazutse igihe amutumye kugeza ageze ni Roma tuzi ya filime yitwa Covadis Domine, urajya he nyagasani, igihe Petero nabwo yari ahunze umujyi wa Roma avuga ati ibi ntago ndabivamo, agahura na nyagasani none akamubwaza ngo urajya gasani urajya he, ndaramubwira ngo ngiye aho uri guhunga. Petero agahita asubira no gutanga igisubizo ubwabyo. Tugomba kumenya ko ari urugendo, n'urugendo dukorana na nyagasani. Hari inzira rero Petero yanyuzemo, abona ko igisubizo kitava mu bitabo, kitava mu nyigisho za gatigisimu, kitava muri omeri ya padiri, kitava mu byo ababyeyi bavuze cyangwa mwarimu yavuze gusa, ahubwo ni umubano, ni uko tubonana na nyagasani, duhura na nyagasani, ni experience. N'urugendo dukorana na nyagasani kugira ngo icyo gisubizo tugitange. Byarangiye Petero rero apfiriye uwo muntu yakomeje no kwihakana n'ibindi byose n'ibindi byose, byarangije amupfiriye. N'urugendo rero byarangije kuko atanze igisubizo nyacyo, nuko kiriziya ibizirikana n'urugendo. Kandi na Yesu Kristo n'ubundi ntavuga ngo nimumenye, ahubwo aravuga ngo nimunkurikire, nkurikira he ku musaraba, nuvuga ngo n'urugendo n'ubundi. Imana yacu koko iratangaje, ishaka ko dukorana nayo urugendo, ikorana natwe urugendo kugira ngo dutange igisubizo nyakuri cy'ukwemera, kandi tukamenya ko n'ubundi igihe kigira igihe cyacyo, nk'uko umubwiriza yabivugaga, hari igihe cyo kubiba, hari igihe cy'intambara, ni igihe cy'amahoro, hari igihe cyo guseka, ni igihe cyo kurira. Ngaho akabona ko ubuzima bwa buri muntu n'ubundi bumeze nk'igishorerane, nk'urushorerane. Ibyo bintu byose rero umuntu acamo urwo rugendo akaba azi ko aherekejwe n'Imana cyangwa se ari kumwe n'Imana ye muri urwo rugendo, kandi agenda atanga igisubizo cy'uko iyo Mana ayemera buri segonda buri munsi, niyo yaba abona ko yanayihakanye nka Petero. Niba hari umuntu uryoshye cyane muri Bibiliya no mu mateka ya Kiliziya, harimo Petero rwose. Bavandimwe, uri Kristo, uri Mesiya, biherekezwa n'uko nyagasani avuga ko azababara cyane. Twibuka aho byatangiwe ngo ni mu isengesho. Umunsi umwe Yesu yarasengaga yiherereye ari kumwe n'abigishwa be, maze arababaza. Nuvuga ngo icyo gisubizo ko kuganira nyagasani n'ubundi biza mu isengesho. Yesu amaze gusenga nibwo yabajije abigishwa be. Yesu yiyemeje kuba ikibazo aho kuba icyo kintu cy'amahame. Yesu yiyemeje kuba urugendo dukorana nawe cyangwa dukorana n'Imana mu kwemera, kugira ngo tugende dutanga igisubizo buri munsi buri kanya. Koko iyi Imana yacu iratangaje rwose. Muri iki gihe Yesu Kristo yabazaga abigishwa be, twakwibuka ko tumusubiriza nyine mu isengesho nk'uku nguku. Twakwibuka ko nanone twumva ikibazo cye igihe turi mu iryo sengesho. Nubwo rero atubaza uko abadukikije bavuga, icyo ashaka cyane cyane nuko twe tumwumva. Yesu Kristo arabizi neza ko urwo rugendo tugenda tugwa duhagarara, ariko mpitamo unkurikire kuko tuzarangizanya mu mutsindo
na nyuma y'uwo musaraba kubabara tubivuga kenshi tubisubirwamo kenshi ngo mutagatifu Tereza wa Kalikuta arabivuga ngo rega murabimenye urwo ni rwo rwego rwonyine dushobora kuririraho tugana ijuru umusaraba kukubabara bavandimwe rero mucyo muri ukarisiya ntagatifu dusabire abashakashaka Imana kandi bashakashaka nabi Yesu Kristo yagoroye imyumvire y'abigishwa agorora imyumvire ya Kiliziya agorora imyumvire yawe agorora imyumvire yanjye kuri we kugira ngo dukorane urugendo mumenye Yesu Kristo kandi yanabujije abigishwa be kumuvuga hakiri kare kugira ngo atumvikana nabi ntabwo abamushakashaka nabi gusa ahubwo nirinda ko nawe ubwe yakumvikana nabi Yesu Kristo ntashobora kuducungura atababaye adapfuye yarabizi neza ntidushobora kumusanga tutababaye tudapfuye ngo dukore urugendo n'ubundi tumusanga mukanya twashinguraga hano hari hari ikiriba hari hari Sergeye ijambo rya mbere ryari ngo duherekeje uyu muntu turamuherekeje ko agiye mu rugendo nyine nko guherekeza umuntu yajyaga agenda akagaruka noneho uyu munsi agiye nk'abaherekeje umukobwa cyangwa se ugiye ahantu noneho atazapfa kugaruka kuba muri urwo rugo turamuherekeje mu gahinda ariko tuvuga kuti aho ugiye ni heza turi mu rugendo bakristo bavandimwe urugendo dukorana n'Imana yacu tubizirikane rero muri urwo rugendo tugomba guhamya ko Kristo ari Imana niko gasongero gukwemera Kristo uri Imana Kristo uri hafi yacu Kristo uri byishimo byacu Kristo uri umusangira ngendo wacu ndetse niwe udutera ibineza neza nk'ababigishwa b'Emausi igihe tugendana no mu rugo rugendo tutanakubona dusa naho twavuga duti mbega ukuntu ibineza neza byacu byari byinshi igihe tuganirizaga mu nzira niyo twaba tutaramenya ko ari uwo nguwo Yesu Kristo aduteye ibineza neza twakongera tukwibaza rero ngo umunwa wanjye uvuga ko Yesu Kristo ari nde ese niteguye kumukurikira no muri za mvune zo gukunda uwo twashakanye abana banjye ababyeyi banjye abakozi abakoresha niteguye kumukurikira no muri izo mvune z'umusaraba ko ari rwo rwego twuririraho tugana ijuru iyo Mana yasuzuguye niyo Imana dutera kwizera koko ni inzira n'urugendo kuvuga kuri Kristo.